amarira yari menshi agahenda ari kenshi dakuntu dusige turi imfubye ndebe iryo shyamba twari turimo nuko noneho asiga kakana kameza atanu nakandi gatoya butazi no kurya arangije rero papa yatambwira ati rero sigana nabo bana ari umuntu ugiye kungura icupa ndaje papa yita agenda ubwo ngubwo arangije noneho afata ba bana arabanje ugunyana uwo munsi bashyinywe ku uwo mugoroba mu myaka yanjye icyenda mbonangira gutoba nangira kureba n'abo bana umwana akajya arira ati ndi gushaka ibere nabere mfite ndaho umwana undi akarati nzarira ukundya undi ati mawe ari he yavuga abana barira nange ubuzima bwanjye nkumva kwihangana birananiye ku myaka icyenda nibwo atangiye kurera bene nyoko yego atangira gushakisha ibijumba nkatangira nkateka nkajya mbisekura umwana nkamugaburira umwana nabirye umwana akarati ndashaka mama yarira najya amarira akaba menshi kakana nkomeza kuburera ubwo papa we yaragiye ntiyongera kugaruka uwo munsi inzara yaraturiye nyine abana bakajya ku gituro cya mama kuko imiryango ya mama yari iri mu rwanda kandi ntabwo nta kintu igeze itumarira abana bakajya ku gituro cya mama ati byuka uze utugaburire abana inzara yabarya bajya gucukura igituro ahantu ndi kubareba nkabona nta byo kurya mfite nabagaburira ntangira kujya njya gushakisha amapapa ari mu ishyamba ku munsi umwe twari twaburaniwe ahantu hose ngiye mu giti cy'ipapari cyabaga mu hafi y'ahantu mama bamushinguye ndurira igiti maze kucyurira ngezemo hejuru nsangamo inzoka mu ipapari noneho kubera ubwo bari mfite igiti cyari kiri hejuru cyahise gicikiramo hagati kirankubita ibi byamu no gutya bita bizamuka hejuru ntangira kuruka amaraso aho ngo wagwiriye icyo giti cyangwa wagwiriye ikindi giti cyari kiraho icyo hejuru cyaracitse kimaze gucika manukana nacyo ngeze asingwira ikindi cyari kihari kirambitse aje hashize igihe kinini cyane umwana yarageze mu myaka ibiri yaragiye afite amezi atanu yagiye afite amezi atanu rero mu bana wareraga igihe mama yari amaze gupfa uriya mwana w'amezi atanu niwe wamusigaranye nijya musigaye n'akandi gatoya kuko twari turi batanu nyine ko ari hataremwa nuko abaraje ahageze asanga akana kari kwiga kugenda umunsi ahageze araza aradukubita mu gihe akana ndi kukanombera ibijumba ngo nkahe akana kambwira ati rero baba ati ngewe ndagiye icyo gihe gafite imyaka ibiri gusa ati ngewe ndagiye ati ngewe nsanze mama ati kuko igihe mwaruhiye ni kinini cyane ati igihe mwaruhiye ni kinini waratuvunikanye umwana aravuga kandi atajyaga avuga ku myaka ibiri gusa umwana yari azi kuvuga bingana bityo se ntabwo yavugaga ko uwo munsi agiye gupfa yaravuze papa arangije acyaza umuhoro ndavuga ngo nisinjya mu rwanda bene mama tujya mu cyumba papa yaraje afite wa muhoro mu gihe agiye kunema awukubise ufata igisika cyabagaho imyenda icyo kivaho arangije rero afata umuhoro ahita awunemesha no ku kuguru ariko umbwira ati ngiye kukwica aho kugira nawe mbuze uburenganzira mwishingure ndakwicukurira njye nguhe hambere nta muntu ubireba papa turarwana ibyo bivaho arangije ari mwene mama mugeni wari kuvuga ati korovire ukubukubitira icyo wamuretse yafashe igiti ahita akimucuma hano ku ijisho ijisho ryenda kuvamo bukeye mu gitondo avuga inerera ugenda aruhiye aho kugira nanjye nzapfe cyangwa urupfu narabushatse nkarubura reka nanjye niyice nibwo nafashe umugozi nzirika mu nzu ku giti cyo mu nzu nizirika mu mugozi ngo ndebe ko napfa naraye nzenguruka mu mugozi burinda bunyeraho ubugingo tivi wani reka tubasuhuze cyane inshuti bavandimwe tubifurize amahoro y'imana tubifurize kugubwa neza cyane urukundo rw'imana no gufashwa n'umwuka wera bibane namwe iminsi yose ngewe ndi jean paul kuri mikoro ndetse na kamera ni ubugingo tivi murimo murakurikirana hanyuma ariko kandi turi kumwe n'umutumirwa yesu ashimwe cyane muvandimwe
Yesu ahimbazwe cyane muvandimwe. Mumeze mute? Tumeze neza turashimye. Twaherukanaga kera kuko jyewe ndakuzi ariko hari abantu bagiye kugukurikirana ari ubwa mbere kuri kamera zacu z'ubugingo TV. Hanyuma amazina yawe ninde? Amazina yanjye ni Twambazimana Olivier. Iyo mazina yanjye y'ababyeyi. Yego, Twambazimana Olivier ni umugabo, ni umusore? Ya, ndi umugabo ndetse ni n'umugabo uhamya ibya Kristo. Yego. Yego. Ya, turakwakiriye rero. Murakoze cyane. Wicare wisanzuye hano turi mu by'ukuri ngira ngo ni mu gace, ni mu kagari ka Kagugu cyangwa se mu murenge wa Kinyinya wo mu karere ka Gasabo. Mu by'ukuri Yesu yaravuze ngo muze mwenyine twihererane musangano hatari abantu. Hano turi nta bantu benshi bahari nubwo babagendagenda, ariko nanone tuhaje kugira ngo tuhaganirire amakuru ya Kristo ku buryo mpamya neza yuko jyewe nawe tugiye gufasha imitima y'abantu benshi. Yego cyane. Ndifuza kugusengera tukaganira. Nta kibazo. Urakoze cyane witwa Imana, uri Kristo mwiza, wabayeho, uriho kandi uzahoraho. Ubwacu turakwiragije kandi turakwimurikiye ngo twejeshe amaraso yawe ayo wavuye ku musaraba inyabihanga. Amen. Ntuduhane mu bitwoshya ahubwo udukize umubi. Amen. Kugira ngo ubwami n'ubushobozi n'icyubahiro bibi byawe mwitangira no mwisoza none n'iteka ryose. Amen. Amen. Twambazimana Olivier, urumwe mu bantu tuziranye iminsi myinshi ariko nkuzi nk'umuhanuzi. Gusa mu by'ukuri nubwo nkuzi nk'umuhanuzi, nkuzi nk'umuhanuzi uhanura, ariko nanone nkakumenya nk'umwe mu bahanuzi bajya bagira utuntu tw'udufuti twinshi tugiye dutandukanye, ku buryo ku bantu bagiye bakuzi rimwe na rimwe bashobora no kugenda bakritika ubutumwa bwiza cyangwa se bakritika impano zawe. Kandi mu by'ukuri uri n'umuhanuzi koko. Ese uyu munsi tuvugana unyandikira waravuze uti kimanuka ndifuza ko wanyakira, ndakubwira ntariko urabe warahindutse, urambwira uti jyewe rwose ubu narahindutse. Ubundi kubera icyo abantu bashobora kukumenya nk'umuhanuzi kandi bakanakumenya nanone nk'umuntu ugira amafuti menshi biterwa n'iki? Murakoze cyane. Urugendo rw'ubukristo ruragora cyane. Yego. Ari ukuntu ongeza ijwi nta kibazo. Ari ukuntu umuntu abaho mu buzima bwa rusange duhuriyeho twese, umuntu akaba akunda Imana, akunda ndetse n'abantu b'Imana. Gusa Satani we ahora turwanya kandi ni umuntu ntago ajya anesha, yitwa umurashi. Aba ari umurashi ibihe byose. Rero icyo navuga aho ngaho nk'uko warunze mu gihe cyashize, yego, mu by'ukuri ndi umunyamasengesho w'umuhamagaro, ndasenga, ariko Satani nawe abahora turwanya isaha ku isaha. Yego. Rero aho nagiye nkosereza Imana nayisabye imbabazi ndetse iranambabarira kandi iranambohora, ndetse nawe twagiye tugirana ibibazo narabegereye mbasaba imbabazi kubw'umutima w'ubukristo wari undimo. Yego. Ndavuga ina abantu byo narahemutse, ari nabo nahemukiye ndetse n'Imana, bose ngenda mbasaba imbabazi ndetse n'Imana ndayisaba imbabazi. Ubwo rero abantu bamwe bagiye bambabarira, gusa n'Imana yarambabariye. Ndumva ubungubu ndi mu rugendo rwiza rugana mu ijuru. Yego. Naho ngeze rwose. Ni ukuri Imana iguhereze umugisha mwinshi cyane. Yego. Impamvu nari dutangiye nkubaza gutya ni uko mu by'ukuri abantu bakurikirana irivugabutumwa cyangwa se ivugabutumwa ryacu, yego, abenshi baba batuzi ariko twebwe tutazi ko banatuzi. Yego. Cya kabiri, hari ubwo amakuru yacu hari ubwo baba batatuzi ku masura ariko amakuru yacu yarabagezeho. Yego. Hanyuma rero wakivuga amazina akaba aravuze ati kumbe uyu ni wa wundi nari mfite amakuru. Yego. Ariko mu by'ukuri ntazi none ndamubonye. Yego. Bityo aho kugira ngo tube abafasha imitima y'abantu bikarangira dutukishije izina ry'Imana. Niyo mpamvu rero nari nkubajije gutyo, mbega ubundi wenda
wowe ubwawe ubyivugiye aya mafuti abantu bakunze kugusomamo ubundi wabaga wakoze iki ni ibiki byabaga byabaye mbo mu byukuri na mafuti arengeranye nageze ngira cyangwa mbe nari umuntu nagiriye nabi yego urabona mu rugendo rw'ubukristo tujya tubaho tukaraswa yego cyaha nakigwemo cyo kuzana umugore nishingiye yego mbo itorero rinshira mu mugayo w'itorero njya inyuma y'itorero icyo kibi cyaha yego ndetse birangira abo abari banyizeye batakinyizeye mu imbaraga z'Imana yego nuko rero ndangije mfata umwanzuro wo gukomeza gusenga Imana ninasubira inyuma ubwo rero maze gushaka umugore nago byarangiye neza biranya n'undi dutandukanye tubyarana n'umwana yego rero ndumva ari icyo ngicyo wenda kiba cyaranyuyeho icyizere hagati y'abantu ndetse n'Imana ariko mba ndimo nca bugufi imbere y'Imana ndetse n'imbere y'abantu ndetse n'uwo twa twarakoranye nawe icyo cyaha nawe namusabye imbabazi arambabarira aranambohora ndumva ari icyo cyatuma wenda ivuga ubutumwa nagiye nanga cyangwa nkora ahantu runaka rikajyaho umugayo ndumva ari icyo nta kindi yego utariko ubu ngubu narahindutse yego narikosoye n'ibindi byinshi nkuko wabivugaga yego yego okay reka tugushimire cyane kuko ubundi Yesu yigeze abwira abantu arababwira ngo utarakora icyaha naba ari ubanza kumutera ibuye yego shobora wenda bavuga ko umuntu ngo iyo yishingiye abarwa nk'umusambanyi yego ariko mu byukuri nanone ibi birarutana aho kugira ngo ugende ufata uwubonye wese urashobora kumuzana abantu banyumve neza ibibi birarutana aho kugira ngo ugende aho ugeze hose abantu bakumenye nk'umusambanyi ugende usambanya abakobwa b'abandi cyangwa abagore b'abandi byaruta ko bakumenya nk'umuntu wishingiye ariko wenda nubwo byose bititwa ibyiza ariko nanone ari cyo tuvuga mu kinyarwanda ngo nuruhengekererezo ya hanyuma Olivier nyuma y'igihe kitari gito tutabonana numvise ko wagiye ukora ingendo zivuga butumwa haba hano muri iki gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze yacyo ese amakuru y'izi ngendo amakuru yo mwivuga butumwa ryawe yagenze neza ese tusangize ku makuru yawe ku mateka yawe ese ubundi wakijijwe ryari umuhamagaro se w'ubuhanuzi cyangwa se zo mpano byaje bite byagufashe bite mu byukuri uko natangiye gukizwa njyewe gukizwa kwanjye ntabwo nakijijwe nkuze nakijwe ndi umwana kuko kuva namenye Imana mfite imyaka 9 mama wanjye anjyana ku rusengero tugasenga Imana rero birangira ngeze mu myaka 9 niho nuzuye umwuka w'ubuhanuzi nangira kujya ndota nkahanura nangira gusenga ubwo kuva icyo gihe mbyibuka ntabwo naba narigeze nsubira inyuma sibye wenda ku kabazo kaje kuhaba nuko nakomeje gukora ivuga butumwa nkakomeza gusengera abantu nkaririmba nkabyinira Imana nibyo Imana icoje byose nkabikora ego okay hanyuma Imana ishimwe cyane ariko ndifuza kukwakira noneho ukatuganiriza kumva mutima zawe cyangwa se no ku rugendo rw'ubuhamya bwawe yego kuko ndibuka hari igihe kimwe twigeze tuganira urambwira uti ubu papa ni mwe mundeba mfite amateka menshi data yishe mama ndimo ndareba yego hanyuma turaganira icyo gihe nkanjye nawe ariko mu byukuri numva na amateka ese ndibaza ibi bintu byafasha iki abantu hanyuma ndagira ngo tuze kugenda tuganira hanyuma ese hari habaye iki kugira ngo papa yice mama urimo urareba cyari byagenze bite
ese papa nibura wawe yaje kwihana yaje gukizwa ese ibyo bintu yakoze mu mureba nk'abana yaje kubasaba imbabazi ndagira ngo tuganire hanyuma umwuka w'umwami Imana akomeze kubana natwe mu izina rya Yesu amen bo murakoze urugendo rwanjye ni rurerure cyane kuko twakuriye ahantu bita muri Uganda ahantu bita Kiboga ariko mama na papa bo bavuka mu Ruhengeri ubwo rero kuntu byaje kugenda papa yabanye na mama ariko bakajya abana batumvikana bagirana papa gashaka gushaka umugore mama kamuga ati nago wazana undi mugore nyihari undi ati ngenda bishaka papa kajya ava muri Uganda akaza kugurisha amasambu mu majyaruguru papa yabaje nibumvikane bagahora barwana ubwo rero ndabyibuka hari ku munsi wo ku cyumweru ahantu mama wanjye yari yaranguriye agasambu papa arangije ajya kukagurisha papa maze kujya kugurisha mama ari ku rusengero aramuhamagara abwira ati ngwino usinye ku isambu tugiye kuyigura nuko mama ahantu yarari ku rusengero yahise avuga ati rero muze gucyura abana ni njye yabwira muze gucyura abana kuko ni njye mfura yo mu rugo ubwo rero ndangije nyura abana mama ubwo agiye ahantu yari yaraguze ubwo butaka aravuga ngo bwa ubutaka bwa nyina bwanditse ku mwana wanjye yitwa Twambazimana Olivier nabwo imugemereye kugurisha ubu butaka ubwo birangiye papa baratashye abwira mama ati nakuntu wambuze uburenganzira mu kugurisha ibintu byanjye nabwo wanshatse ninjye wagushatse mbega ibintu by'amasambu bibibazo ubwo rero nago byarangiye papa akajya ajya ahantu nyine akamara icyumweru akamara iminsi itatu ubwo uko yagendaga niko yagendaga azana ingeso birangira rero abwiye mama ati rero konso ariko kwamwitaga na kiruta imana konsolata ati narakubwiye ko nshaka kugurisha ibyanjye nago ujye ubyemera ati rero buriya butaka ngiye kubugurisha mama ati nago uzabugurisha papa rayi bagati none uko nzabugurishe nzakwica mbirye utareba ndetse nawe ubwawe sinzabugushyinguramo ubwo rero nago byatinze papa bari yicaranye na mama bari munsi y'igiti cy'igifenesi cyari gihari cya kipapari bari maze guhura ibishyimbo papa ashaka kujya kugurisha ibishyimbo mama arabwira ati nabwo ajya kugurisha ibishyimbo ndi kuvunikira abana banjye ndi kubaruhira kuva kera wambujije amahoro wiza n'isura cyambuza amahoro ni iki naza kugira uzama amahoro ubwo papa araje arabwira ati noneho njyewe ndaje mwikorere ndakwica kugira ngo ko byose bishoboka ubwo papa yari yicaye ahantu afata agati hasi aragatora arangije arakajugunya narabirebaga kuko imyaka 9 ari maze kujijuka mbizi byose banarwana nabaga mari nijyo natabazaga abantu nkavuga ni mu rugo bararwanye baricanye nijyo hamagaraga abantu bakaza kubakiza nuko urugendo rwa rurerure cyane ubwo noneho papa arangije afata ka gati aravuga ati rera hano ngiye kujugunya kano gati nago nzakurenza ejo wundi kwa kabiri cya kwa gatatu ndagushyingura kagatara agafata arakajugunya munsi y'urugo aramubaza ngo ahantu agati kaguye urahareba mama aravuga ati ndahabonye ati se none kubera iki atari none atazakurenza aravuga ati rero reka nzamanze ndira abana banjye mbakuze wenda uzanyice maze gukuza abana banjye dore ni abana batoya mfite undi mwana uri konka abana kukubona abasigane mama wanjye yari umuntu wari umukristo ibintu by'imana ubyubaha cyane ni byinshi yajya no gupfa yarambwiye asigama imirage myinshi ni birebire cyane ubwo rero mama wanjye buba burakeye kuwa mbere papa afatiwe uwo arajya kugurisha mama yarabimbuye ngo ajye kusanamo igikoma abimuhaye nuko papa ageze hano mu isoko ajya kugurisha rubitamo gifumbira agiye kugurisha papa biyo mama arabyuka arakubura mu gitondo amaze gukura bigeze nko mu masaha navuga ati nyamaze nuva mu ndahandiye noneho mu ndahamuriye abasubiye mu nzu atangira kurira atangira gutaka mu nda bigeze mu masaha 8 arambwira ati ngwino nkubwire ambwira byinshi arambwira ati dore mwana we ndumva ngiye gupfa
uzarere bene nyoko dore ndabagusigiye bene nyoko uzabakunde uzabarwanira ishaka uzabafate neza ati kandi naga imiryango izigira ibemera dore mfiriye mu gihugu muta nta muntu bazi nta muntu muzamenya mu Rwanda ubwo ibintu birakomeza kuba bibazo noneho mama arangije aravuga ati gende umamagarira umuntu witwa Meriana ndagenda ndamuhamagara umuturanyi maze kumuhamagara baraje aravuga ati rero njyewe ndi kuvuza bwanje bugiye ndi gupfa nicyo kuzaba bana uzabancungire kandi uzabandebere abana batazagira icyo baba kuko none uyu mukuru nawe nsize na kintu yitayeho ni ibibazo bwo mu myaka 9 ngiye nakina ari nzi gusa kabimbwira nkabyuvuga none se mama kuvuze ngo ugiye gupfa ugiye ese ko twasenze bani kavuga ko ugomba kuzagiturera imana irabeshya cyangwa aravuga ati rwose urupfu ruratunguranye nanye nago nduze haka kagira ijya kande magatima ubwo byageze nijoro ibisamagwe birabira imbwa ziramoka ibipusi zirarira ubwo akana nangira kuzengagiza kana kakonga ku masereka yayandi yamaze kwandura ubwo ndangije papa wanje agumi yo ngiye byageze rero mu masaha ya mu gitondo nka saa 9 papa baraje araza ari gutukana ati konso tukonso wagapfa we wakagiye mama yagiye mbega ni byinshi yagiye avuga ubwo mama arabwiye ati nuko injira papa barinje yakubise mama amukwitagura muri bwa burwayi yari yiriwe arwaye nabiryo yariye nacyo nashize mu nda ari ibibazo harafasha arakubita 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 turarira twarira papa gakubita abarangije arambwira ati rero jya kubwira nkunda imana mubwire ko jya ko wabapfuye yego ubwo nibwo nese njya kureba nkunda imana arabwiye ni papa arawe marapfuye mu gihe akimara kuza asanga mama aracyafite akuka aramubwira ati rwo ndi imana mwana wanjye dore uri mwana wa mwene mama aba bana dore ndapfuye ariko uzandebera abana ntibazagiye ikibazo baba kandi abana banjye bazige urumva mwe myaka 9 ntabwo nigeze niga n'ubu nizi saha ngeze hano ntabwo nigeze niga emba yo kubushake bw'Imana urabyumva nta kazi mfite nta kibega nubwo buzima niberamo nuko noneho barangije baramukarabye bamujyana mu isoko ahantu bita kwa muganga mu gifumbira barangije bajya kumuvuza uwo munsi bwari hari kwa kabiri mama arangije arongera barabwiye ati mumbwire Olivier agaruke njya ku isoko barankarabye abanyambi kutuboda boda ngeze ku isoko arangije arambwira ngo amagambo nakubwiye ejo uracyayibuka ndamubwiye ni rero amagambo ambwiye ndacyayibuka ariko sinza hano jyambwa ati ro ngenda pfuye ni kandi nge mpfiye nizeye imana ko nzajya mu ijuru ni kandi swa zabarya zabatoteza gusa ikintu kine yagahinda niko mpfuye nariza abana banje na kindi ni kuko narabavunikanye mbana namwe none dore mpfuye nabareze ahita ambwiye ati ro jya mu rugo ugende wite kuri bene nyoko kandi muzakundane ndangije ndagenda bujye nyigera mu rugo hahita haza data wacu araza nyine yangeza mu rugo ubwo arangije ahita asubira kwa muganga none ubwo mama wanjye abitabwira papa ati rero ndumva nshaka kujya hanze nsorongeze hanze ubwo agiye hanze uburyo bwo gusezera hari sinzi ukuntu nabivuga ageze hanze aramubwira ati rero reka umfate mu mugogo nshaka kureba hanze arangije arazenguruka arebesha amaso amaze kusubira amaze kurebesha amaso aravuga ati ngo nsubiza mu nzu ngiye kuryama ubwo nuko papa wanjye yafashe mama abaramuzanye amukemegeza ku gitanda mama wanjye atamupfira mu maboko yego amaze gupfa papa baratangirarize ararira ati umugore wanjye arapfuye bigenze bite ati konso namukundaga bega avuga byinshi cyane avuga byinshi abantu barahurura ati bigenze bite kuri kurira musabyi ati ho ya mwana wawe umugore wanjye arapfuye ansigiye abana yati ni ibiki nakoze ati byo nakoze ati baranyoheje noyo dararapfuye ubu nzabigenza
muyandi magambo yaramuroze urumva ni bwa buroze yaramuhaye ubwo urumva ni bwa buroze yaramuhaye aratangira ricu zatadoratse giye abana ubu nzabigenzane ati konso haguruka haguruka ngusaba imbabazi ariko yari yarangije gupfa barangije bahita data wacu arabwira ati rogenda ujye kubika ko umuntu amaze gupfa ubwo yaje aje kubika tuba turahuye ndimo ndi kujya gushaka uduko ngiye kugira neke ndebe ko twararaturiye mugiye ndi kujya kuzana inkwi durira ku muhanda ahita mbaza ngo ugiye ndabwe ni rero ngiye gushaka inkwi ngiye tugiye guteka inzara iri kuturye mu myaka yanjye icyenda iyo ngiyo arangiye avuga ati rero subira mu rugo nabaye nyigera mu rugo ahita avuga ngo rero nyoko wawe amaze kwitaba Imana ashizemo umwuka yego abimbwiye gutyo ngo amaze gupfa numva tabwi ni mama arapfuye narapfuye agahinda kita kaba kenshi mitandira biba bibazo sizanumye agabaturutse magara numvishe umwumwe ubita hasi gusa ndazindara ndazindara ndi kuko mama arapfuye birashoboka nuko aho hantu twabaga na kubona imodoka mbega ni mu byaro byo byakure ubwo ndangije ndavugira mama ari yabivuze ibi nibi bya ndiyambwiye bitangira kunza mu mutwe noneho ikintu cyaje kumbabaza baragiye babura kuntu bazana umurambo yego koze kuntu bazana umurambo noneho bafata ibiti bajya mu ishyamba baca ibiti babikora nk'igitanda bya ndi bajya bakamuriraho iyo bari kwenga imitobe barangije baramufata mama bamurambi bamushira mu bigomesi barangije baramurundarunda bamurambika kuri cya gitanda bamaze kukimushiraho bahita bamuryamishonga baragije bazana moto bamuzirika kuri moto bamuzana bamutambitse kuri moto nkuko batwara ingurube nyine baramuzana bamaze kuhamugeza mama wanjye ubwo barishiraho umurambo tangije ndavuga niko ko mama arapfuye bari yari muri bya biti bayumukuramo ntajya njya kumureba ngo namwana ujye ureba nyina bwa yari ho umuntu ari urwaje mama abazanye ka kana kari gafite amezi atanu hafi atanu n'atandatu aho ngaho arakandi yarasize nako kacukiranye mbega twakuze ducukirana gutyo ubwo noneho baraza bageze aho ngaho baratangira baratabara papa akajya yiriza ati ngiye umukore wanjye arapfuye ati rwose simbyumva ati rwose ungunda bigenzane atabana nsigiye ubwo turangije tubaho ngaho nyine mu gitondo baburakiye abantu baraza baratabara abaririmbyi baraje bararirimba itoreraza riramushingura rimaze kumushingura noneho baraza bararirimba nubigeze mu gitondo baramubwira ati rero tugiye gushyingura zana amafaranga dushake imbaho tugure isanduku yego papa arabyanga ati mupfe kumushingura mu byo mubonye niyo mwamushyira mu kirago ntacyo bitwaye abantu barabyanga ati ntago nagura isanduku ati rwose mupfe guhamba uko mubibonye njye ntago mbyitayeho abantu baravuga ati si koko umuntu koko yapfuye turamushingura koko mu birago nyine abantu baraterateranya bashaka imbaho kandi ubwo hariho umutungo hariho ibintu mama yapfuye nyine aribyo bashwanira abantu bazana isanduku barayiteranya bashyiramo mama bajya kumushyingura ubwo bagiye kubagiye kumushyingura ubwo ndamanukana nabo bagiye gushyingura ngiye gushyiramo itaka ibintu biranga amarira yari menshi agahinda ari kenshi nta kuntu dusigaye turi imfubyi reba iryo shyamba twari turimo nuko ntangira kurira ntangiye kurira mama bamwurutsa nanjye nkavugira mureke njyemo kuko ukuntu nsize ntabwo ibintu nzabishobora ubwo abantu barafata barashyingura bamaze gushyingura noneho barangije gushyingura umuntu abaraje abwira papa ati rero aba bantu ubu baragiye ubu turagiye usigare n'abana noneho asiga ka kana k'amezi atanu n'akandi gatoya butazi no kurya arangije rero papa ahita ambwira ati rero sigarana abo bana hari umuntu ugiye kungura icupa ndaje papa ahita agenda ubwo ngubwo mu yandi magambo mama wawe
papa niwe wamwisha muroze yego ariko abonye ko bamaze kumushyingura ahita agenda yego akujugunyana n'abana yego arangije noneho ashifata abana arabanjugunyana uwo munsi bashyinwe ku mugoroba none abana barabafashe barabansigira ubwo ariho ubwo twana twose baratunsigira mu myaka yange 9 bonangira gutoba nangira kuri nabo bana umwana akajyarira ntinde gushaka ibere nabere mfite ndaho umwana ndakarati nzari rukundya undati mawe ari he yavuga abana barira nagi buzima bwanye nkumva kuyangana birananiye ku myaka 9 nibwo watangiye kurera bene nyo yego mbundi mwari bangahe twari turi 5 ubwo umwe yaje gupfa nyuma yaho nuko babana batangira kurira ubwo ko umugoro niwe wari washinguye nubwoba bwo mwiryo shyamba nkavuga indi siko biragenda bite abana naraye twaraye turira abana dutangira kubaho nabi nubwo umunsi natangiye ubuzima bubi cyane ubwo umwana yabyuka mu gitondo umwana nkamushakira ibyo kurya nkagenda nkafukura ibijumba nkatangira gushakisha ibijumba nkatangira nkateka nkajya mbisekura umwana nkamugaburira umwana nabirye umwana karati ndashaka mama yarira najya marira akaba menshi kakana nkomeza kuburera ubwo papa we yaragiye niyongera kugaruka uwo munsi noneho nta muntu wagarutse kudusura ati se babana nagiye nakuyapfuye bari bameze bate byarangiye gutyo nyine dutangira kubaga tukifasha noneho ya magambo mama yambwiye niho natangiye kuyabona ntangira kuyaha agaciro ndavuga nti sibo kuko nzabigenzana ubwo nagerega igihe noneho nkafata umwana kugira tujyame umwana nkaheka mu mugongo nkazengageza umwana akanya akanyarira nkayararamo nkaheka umwana kugira umwana asinzire nkamuheka namara kumuheka nkazengageza umwana yamara gusinzira muhetse nkajya mu buriri nkaryama nubamye kuko ubona ko ari mu mugongo nkaryama nubamye ndi mu buriri wa mwana none namara kuryama nubamye akahita akanguka nkongera nkarara ndara iryo joro ndi kurera umwana ubwo rero kuko twari turi 5 abandi bose bari bakiri batoya wawundi yarira n'undi akarira nanjye nkarira ngaho n'ubuzima buratwisha nta muntu atugira agati mumeze muti ubwo noneho mwana ndakomeza ndarira umuntu akajya amamagara noneho ari ahantu nyine arinzi mushita wa mama yabaga ngo kuva n'ukarenga ku ruyenzi umuntu nkagenda nkaheka wa mwana mu mugongo ndi nkamushyira ku rutugu utundi nkadushyiraho ngaho nkavuga ni mwe musigara ngaha hari umuntu atwemereye kuraduha ibyo kurya njye kubizana nakabutura icyo gihe nagiraga nta nkweto nagiraga ndangije meka wa mwana nkajya ngenda nkajya nk'epfo ku ruyenzi umuntu akamutujumba nanjye nkikora nkavuga no kugira ibiryo bitatu bana bikeya kanikorere ndeye ko twabirya iminsi ibiri ngo bwa bwana nkabuzana n'ibijumba ndi kuvunika nkikorera ku mutwe kamwe nkagahika kandi nkakurura kakaza n'amaguru twananirwa tukicara tukenda tugera hahandi twagera hano twabaga utujumba tugateka twamara guteka abana bakura mu bwo buzima bubi n'ibirebire mu yandi magambo no kuvuga ngo kuva icyo gihe papa agiye ntabwo yigeze yongera guhindukira ngo amenye yuko yasize abana ntabyo yigeze akora yaragiye kuva uwo munsi Dewana ndikumva ari ubuzima bw'amateka hanyuma kugeza kuri uyu mwanya aba bana barakuze cyangwa byaje kugenda bite ese kuko mwakomeje kuba gutyo cyangwa hari indi miryango nibura ishamikiye kuri papa na mama yaba yaraje kumenya yuko mu by'ukuri muriho wenda ikabafasha mbo urugendo igihe cyarageze muri bwa buzima ari ndimo ndangije inzara araturiye nyine abana bakajya ku gituro cya mama kuko imiryango ya mama iri mu Rwanda kandi nabwo nta kintu igeze itumarira abana bakajya ku gituro cya mama ati byuka uze utugaburire
abandi nzara yabarya bajya gucukura igitura ahantu ndi kubareba nkabona nabyo kurya mfite nabagaburira nangira kujya njya gushakisha amapapa ari mu ishyamba nkaheka umwana nkajya gushaka amapapa ari mu ishyamba nkagera nkanura amapapari nkayazana tukayahata tukayashyira mu isafuriya amapapari tugateka umwana nkamunombera bakarya tukarya gutyo nyine ubuzima urabwumva nawe noneho ndabyibuka umunsi umwe twari twaburaniwe ahantu hose ngiye mu giti cy'ipapari cyabaga mu hafi hano mama bamushinguye ndurira igiti maze kucyurira ngezemo hejuru nsanga mu inzoka mu ipapari noneho kubera ubwo bari mfite igiti cyari kiri hejuru cyahise gicikiramo hagati manukana na giti cy'ipapari nikubita hasi nikubise hasi nza kugwira igiti cy'ikintuza cy'igitsitsi tukita inkonga noneho nyiguyeho noneho kirankubita ibi byamuno gutya bita bizamuka hejuru nangira kuruka amaraso aho ngo wagwiriye icyo giti cyangwa wagwiriye ikindi giti cyari kiraho niki icyo hejuru cyaracitse kimaze gucika manukana nacyo ngeza singwira ikindi cyari kihari kirambitse ubwo bana ari baraho ngaho namaze iminsi ibiri mbaho hantu nazi kuvuga nazi kureba amaraso anca mu mazuru ibintu byarabaye ibibazo yego kubwo umugambi imana ibifiteho umuntu ibyo birarangira abananda bafashe nsanga abandi nzara bishe umwe aryamye abandi aryamye hariya abananda bafashe ni mu buzima bwa hatari mbona nta kijyo kubakorera abana ndagenda noneho mwiyo minsi ari ahantu twajyaga gucukura ibijumba nkajya ahantu nkajya gucukura ibijumba nkasangamo nyiri umurima akadukubita akatwiriza mu mirima ye yadufungiranye akirwa tubwira ngo tuvomere inyanya ngo aduhe ibijumba mbega byari ibintu by'ibibazo noneho ibyo birarangira mu gihe noneho nyiza wa mwana mbashyiraho ngaho n'ubundi njya guhanura igifenesi njya guhanura igifenesi ngeze mu giti hejuru noneho igifenesi ndagihanura mu gihe ndikururuka ariho ibiti baba barakonze bisigarana amashami none igiti cy'ikinuza kuko namwe namye nanagiraga nabaga nambaye ubusa none igiti cy'igifenesi nakiguyemo cyaramfashe giheramo hano kirashwara kira kigarukira mwiri gufa rya hano yego ibyo munda birabona mfite inkovu nini cyane yego ibyo munda bigwa hasi birasohoka noneho byarasohotse babana bararira nanjye ndarira umuntu abantu bari bari kuva guhiga bafite imbwa nibo bahagizwe twegereye ishyamba hajyagamo abahigi benshi abahigi bahageze basanga abantu bari kurira basanga ndi kuvirirana amaraso yasohotse barangije barambwira ati sibo turamukoreye iki umwana babona kunjyana kwa muganga ni ukuvuga ngo ntukagire irusizi byari ibibazo kandi bakabona nabwo ninjya kwa muganga muntu uzankurikirana ubwo bafashe urushinge rw'urudodo runo rudodo ipantaro barangije bashyiramo urudodo baravuga ati tugiye kukudoda tuzajya tugushyiraho ibyatsi by'ibihuru kugeza igihe uzakirira noneho baramfashe umwe yafashe ukuguru ndafata ukuboko barangarika noneho afata rwa rushinge bakajya bagenda bandoda bapfumura inyama ndi kuyumva ndarira kurira bivaho mbega ibi bibazo baradoda bakajya bandoda ubwo niko ndi kwana uko bari gupfuma rwa rushinge bakuru umugozi wumva biri kundya ubwo abana bari kurira aho ngaho birumvikana uba ari bwo kudodwa uri kumva yego mu by'ukuri birumvikana ko ari ibintu bikomeye abantu ubwo bari kurira barangije bamfashakira imiti bashiraho kuri cya gisebe barambwira ati rero twe turagiye ubwo ngubwo nawe uzasigarane n'imana yawe aho hantu hambereye ikibazo ndaharwariza n'izi saha nakuremo indwara nyinshi mu nda noneho wa mwana nkajya mufata kwakurira kuri icyo kumugaburira barariraga nkabura icyo kubana nanjye amarira akaba menshi noneho barira agahinda kakanyica wa mwana noneho nkamuheka yajya kunyara akanyara mu mugongo bikahita inkari zishongeramo ya miti nasigagamo nabishyiraho bikahita bivamo
ubwo nubuzima bwo mwishyamba natara twagiraga mbega twi nago twamenyaga ngo bwije cyangwa bwakeye ngo nijoro byabaga bisa urumva ubwo buzima noneho wa mwana cyageje ya nijoro nkamufata nkamuheka nkamuheka ubwo rwa ruserura cyahari rukunyenya nkamuheka nubamye ruserura rwacitse nkashiramo ibyatsi ubwo nyine ngurana ubwo bumuga yego noneho igiye kiragera igiye kiragera papa wanje ageze igihe noneho abaraje uwo munsi yaziyeho yaraje aza yasinzi aravuga ati kwa gapfa we ati nyoko yatumye nagurisha ati none nawe ati ubu ngubu ngiye kubica kugira ngo urishe umutungo nta muntu umagaze hejuru ubwo niho papa atangiye guhera dukubita akajya aza agakubita uwa mbere agakubita uwa kabiri tutangira kurara hanze muri bwa buzima noneho ubuzima biba ibibazo mu yandi magambo ntiyari anatuye kure rero we si twamenya ahantu yabaga kuko we yaje hashize igihe kinini cyane umwana yarageze mu myaka ibiri yaragiye afite amezi atanu yagiye afite amezi atanu rero mu bana wareraga igihe mama yari amaze gupfa uriya mwana w'amezi atanu niwe wamusigaranye nijye wamusigaranye n'akandi gatoya kuko twari turi batanu nyine ko ari hataremwa nuko abaraje ahageze asanga akana kari kwiga kugenda umunsi ahageze araza aradukubita ijoro ryose turara hanze ka kandi niba ari wagakubisa akavuna igufa ntabwo tubizi wa wundi w'amezi atanu niba aramukubise akamuvuna igufa ntabwo tubizi none akana mu gitondo ndabyuka akana ngiye mu nzu akana nsanga karaho akana ndakabyutsa maze kukabyutsa nkajyana hanze uwo munsi niho kana sinzi ari nuko atanavuze nagejeje hanze akana ndakegamiza ubwo arahandi nagiye kuzana utujumba maze kutuzana mugihe akana ndi kukanombera ibijumba ngo nkahe akana kambwira ati rero baba ati njyewe ndagiye icyo gihe gafite imyaka ibiri gusa ati njyewe ndagiye ati njyewe nsanze mama ati kuko igihe mwaruhiye ni kinini cyane ati igihe mwaruhiye ni kinini waratuvunikanye umwana aravuga kandi atajyaga avuga ku myaka ibiri gusa umwana yari azi kuvuga bingana bityo se ntabwo yavugaga ko uwo munsi agiye gupfa yaravuze aravuga aravuga ati rero njyewe ndagiye ati mama ari kumpamagara nkamubaze ni se mama ari akakambwira ati dore nguriya hariya ubwo akarangije gasezera umukobwa wankurikiraga amwitaga Nyiramigisha karamusezera agasezera n'uwitwa Furaha gasezera n'uwitwa Godi kamaze kubasezera karambwira ngo baba ngo baye nuko kahise kambwira akana numva kahise kamfata mu muhogo kamfashe mu muhogo kahita kinanura gashyiramo umwuka kangundiriye none ubwo ari wa mwana ari mufite kumushyira hasi birananira ubwo icyara yakurikiyeho namarira gusa yego ntahe ndavuga ni koko mana umwana mvunikanye nawe wageze igihe cyo gukura arapfuye ntavuga ni mana ntabwo ijya igira imbabazi rwose ubwo tuvuze induru papa wanjye ahantu yari yari ageze mu kabari bahita gashyika kajya kagenda gakumukurikiye ku muhanda akamusaba mu kabari karamubwira ati rero wamaze kuva mu rugo none mana arapfuye papa yita aza noneho yasinye none ahubwo ati noneho ntabwo mbyumva ati umwana apfuye ati nasize ari muzima aratangira dukubita none wa mwana kuko umurambo wari wamfashe wanze kumvamo abantu nabo baraje papa yarankubise arankubita mirimana n'umurambo hasi abantu baravuga ati koko ugira ubwenge gufata umwana ukamwicanya n'undi mwana kandi undi yapfuye abantu baraje bamunkuramo umwana bajya kumuryamisha icyo gihe nta buzima ari nyifite ndagira ndyama ku mpande y'umwana ndavuga ntabwo umwana yapfa ngo mbyemere mbona bazanye isanduku mbona barashyinguye bagiye gushyingura nkumva ntago ntuje mbona ubuzima bubaye ibibazo baba noneho n'undi bamaze kumushyingura papa iryo joro yaraharaye bucya mu gitondo afata utwenda dushyira mu kambaraje k'umukara kagashashi arangije ahita agenda aravuga ngo azagaruka aje kunshingura papa
ntabwo yaragiye ahitagurisha ya sambo mama yari yarasize yo hakujya amaze kuyisiga aragenda arayigurisha arangije noneho papa amafaranga arayajyana aragenda byo noneho ubwo nanjye mba mu bwo buzima abana nangira kusigana nabwo twasigaye ubwo turi bane ubwo twaturi nkomeza kuturera nangira kujya noneho nufata nka tujyana ku ishuri natujyana ku ishuri twonge nago nigaga icyo gihe yego nka tujyana ku ishuri twana dutangira kwiga gutyo noneho ngiyewe ngatangira kujya njya guhingira abantu bakamutujumba utuntu twose bamaye ngatuzanira bene mama bene mama nkabyuka mbatekera bakajya ku ishuri n'abapfunyikiye mu gashashi bakajya kwiga ubwo nyibuze bwo kwiga nago bwigeze bubaho ubwo ndangije noneho ubuzima ubu bibazo noneho papa baragarutse none agarutse afra amaze kuyarya arongera aragurisha n'ubundi handi akibahanda aragurisha mvuze papa yarenze papa yarankubise umwuka wenda kunshira mabarandetse bukiye mu gitondo avuga ine rero ugiye naruhiye aho kugira nanye nzapfe cyangwa urupfu narabushatse narubura reka nanjye niyice nibwo nafashe umugozi nzirika mu nzu muri ku giti cyo mu nzu nizirika mu mugozi ngo ndebe ko napfa naraye nzenguruka mu mugozi burinda bunyeraho urupfu nashakaga ni narubona abana baraye barira burinda bacya abantu bahaciye baraza bahengereje basanga bari bari kurira mu nzu barabwira ati baba wacamaze gupfa nawe ubu ngo bega byari bibazo baramanura bamanuye basanga umutima no rugihume kandi hose nyine nagari nyivuga barahungiza bamaze kumungiza barangije barambwira ati rero utazongera ibyo birarangira mu gihe nyimara akiba kimara kugenda papa akagirirwa kubita ngeze igenda avuga nawe ntabwo ari ubuzima banyweye kiyoda kiyoda nyinyweye ryanga kunyica noneho ndavuga nawe kujya rero bene mama bapfe ndi kubareba njyewe papa arambwira ati ararura kuboneye akazi akavuna umuheto vuba tujyane mujyanire mu kazi banjyana kuragira inka none njya kuragira inka twatwana n'usize muri yanzu ndavuga noneho nzajya ndagira inka udufaranga bamaye papa za byibuze nzajya nushyiramo bene mama mbagurira kawunga barye nanjye ndagira inka ubwo ndagira inka nkajya ndagira inka ukwezi kugapfa ubwo mukuragira inka nabaga mu ishyamba ndarana n'inka mbega nahuwaga amata gusa niyo niririrwaga nka yararira n'imyembe nirirwaga nca imyembe mu ishyamba nibyo byanunze ubwo abana babana wareraga bari baragiye noneho ubwo babana narabasigiye ari narabasize nyine ubwo narajye gushaka udufaranga two kubatunga ubwo twadufaranga naradukoreraga papa akagenda akishyuza akabwira ko agiye guhahira abana n'amafaranga ari kuyishyuza yajyana mu kabari akajya ahantu mu bagore biwe noneho ngiye mbaho ngaho mbaho mu iyo shyamba ndagira inka nzi ko bene mama bariho ubwo nabo batangira kuba gutyo abana baragenda barwara amavunja bava mu nzara amavunja afata hano mu mavi afata mu nkokora beza kwira ahantu abana bose noneho ndangije ndabwira ariko ubu ngubu ninge igihe naragiye inka reka njye kuri ahantu bene mama bari inka nzita mu ifamu banuriye imodoka y'ibigori ngeze ku modoka y'ibigori ndagira imodoka insiga hafi yaho mu rugo ubwo mbageze abana barambwira ati baba papa yazanye umugore yirirwa dukubita yaragurishije amafaranga mbega abana inzara arabariye ntangira kujya mandura icyo gihe nabikwashi twabaga dufite hari ibiti by'imishubi twahanduzaga amavunja ntangira kujya mbahandura wa mugore aratuzonga wa papa hakagirirwa kubita ba bana nanjye nkirirwa ba bana ndwana nabo abana ndahandura amavunja ubuzima butoroshe noneho wa mugore akajya ateka ibiryo yamara kubiteka akajyana mu nzu yamara kujyana mu nzu noneho ba bana akabima ibiryo noneho abana bavuga ati ibi byo kurya ni ibya mama umugore papa yataha nijoro akahita amubwira ati abana bambuje amahoro banutse papa akaza nijoro akamena urugi akadutimbagura akenda kutwica ubwo umugore ageze igihe aravuga ati njyewe ntabwo nashobora kuzanganira bano bana ndagiye uwo munsi umugore papa ahita yahukana aragenda agiye papa aradukubise twese tuzirika ku biti inkoni ziraturya nta muntu wari twari dufite twatabazaga
ubwo ngubwo ibyo ngibyo ibihe birarangira ubwo baba na bamwe turatatana noneho nanjye nabona nifite ngo ramwikirana nje kuba najya kwiga ngo mbese ngo nanjye nje kwiga gusoma no kwandika uramu bwo buzima ariko nakundaga gusenga nasenga Imana Imana ikambira ati nzagukuza nzakujyana I Kigali mbega ikambira ibintu byinshi icyo gihe nyine ikambira byinshi ikambira ati zankundisha abantu ni byinshi bajyaga imwe ngundi mu bwo buzima ako nakunda gusenga cyane nkarara mu butayu tukibera mu gusenga ariko tukubaha Imana noneho papa ibyo birangiye aravuga ati rero aba bana aho kugira muzapfe mumbuze kurya ibyanjye njyewe nagashikikaje kankurikira bwa kabiri aratubwira ati rero mwebwe mu majyaruguru arahana ari umutungo wa nyoko ngiye kubafata mbajyaneyo nimara kubajyanayo ariho hantu muba noneho nyoko anyabaho ibintu muzagaruke mube mu bintu by'iwanyu turangije turanga ndavugira nagwa nsiga gubene mama tikereka twese no dupakira ukatujyana papa akacyaza umuhoro umwe ubwo ati niba utabyanze ndagutema papa arangije akacyaza umuhoro ndavuga ni sinjya mu Rwanda bene mama tujya mu cyumba papa yaraje afite wa muhoro arawumujya giye kunema awukubise ufata igisika cyabagaho imyenda icyo kivaho arangije leta afata umuhoro ahita wonemesha no kukuguru ariko mbwira ati ngiye kukwica aho kugira na umbuze uburenganzira mwishyingure ndakwica ukurira nge nguhe hambere na muntu bireba papa turarwana ibyo bivaho arangije ari mwene mama mugeno ari kuvuga ati kurufira kubukubitira iki wamuretse yafashe igiti ahita kimucuma hano ku ijisho ijisho ryenda kuvamo umwana ahita arwara amaso tukajya twamushiraga mwivu n'umunyu ijisho hano papa abonye ibyo bitabaye byanze burundu arita avuga ati noneho ndabajyana ku ngufu mwese amfata njyewe na gashiki kanjye arababwira atubwira ati rero mbajyanye mu Rwanda muzamarayo icyumweru kimwe muzaba mwagarutse papa abaradufashe abaratuzanye atugeza mu majyaruguru atugeza hano bita mu kinkware arahatujugunye arababwira aratubwira ati mugende hari ahijya ku mushuti wanjye ndaje nzabakurikirana ubwo twatwazwe twasigaye mu bugane na mama dusigiye na mbega na muntu yaradusigiye adusiga mu nzu nabyo kurya nabyo kwambara ubwo nanjye turaje buke mu gitondo tujyana ahantu kwa mama wacu tugeze kwa mama wacu aramubabwira ati dore mbazanye nzanye abana ba mwene nyoko dore ngaba mubaho umugabane wabo mama wacu aravuga ati rero abo bana ntabwo mbazi abo bana bajyane ndetse na nyine wabo si na nyina muvuga simvukana nawe ibi bibazo mama wanyu nawe barabihakana birabiranye nawe avuze ati bana simbazi ini cyokoze ubafate bajyane kwa gakimana epfo Gaspari kwa sekuru wabo ari uzabitaho ngiye nabyo gupfa ubusa mfite kandi ubwo ngubwo uwo mama wacu avukana na mama ubwo bya bindi mama yambwiye birangira nabyo bingarutse mu mutwe nta kinyarwanda arinzi nta kinarinzi na kimwe nkuru Rwanda papa arangije biramushobera papa arangije none aduta ku muhanda aradufasha ishati yiwe adufasha ishati yiwe adusigira akambaraje kari mutwenda aravuga ngo ngaje kutuzanira imikati ngo turye kuberwa dushakira no kurara papa kuva umunsi ahita duta ku muhanda arigendera njye n'agashikikanya ariko twiciye ku muhanda ku byatsi byari biri hafi y'umuhanda turica tugeza ko papa araza turamubura nagikirikije nadusigiye ahantu aratujyanye baraduhakanye bamaze kwihita yiyambukira ajya Uganda ubwo noneho tutangira kujya turaraguzweho tubonye tukagenda ku muntu ati muducumbikire bakaducumbikira akatugaburira ubwo mama wacu ibintu biranga ubwo hariho umuhungu wa mama wacu aravuga ati uriya mwana bano bana nyina ari muri Congo mama wanjye yaranaye aba bana nyina randaruza nagabana bamwe ne mama agomba kuruha
nanjye nyina yarankoze iki yarandwanyeho ubwa mugiye mungamo mace kituzana na wahita ashwana na niyo miryango y'iwabo atabo bana ubatesheje bene wabo ubwo nawe biranya avuze ati mwigendere tujya kwa masenge tugeze kwa masenge n'ubuzima burebure cyane biba biranze akatubwira ati mujye kwanyo kuwanyu ariye imitungo twagira kwa mama wacu ati mujye kwa siko wanyu mbega tubamo hagati aho ngaho noneho ubuzima bukomeza kuba ubuzima kake ne magati koko ngo tuzabigenzura koko ubu tuzapfa turi kuyangara mu muhanda ubwo nyine ari ahantu bitaga mwivuna habaga urusengero nkajya njya kurara mwivuna nkarara nyine nitwiharira mu rusengero twibera mu rusengero ubwo mama wacu ageze igihe noneho masenge ageze igihe noneho abaraje aradufasha tujyaniwe kana kamwe kangu uko kandi kamwe bakajyana muri vunga ubwo nanyi nsigaraho ngaho kwa masenge turahaba nyine dutangira gukora imirimo y'uburetwa inkoni dukumbega dutotezwa buri kimwe cyose dukora nyine twaratatanye nakabutira naki cyo kwambara ariko najya gusenga imana ikavuga ko izangira neza imana iza mbege ikambira kinzi ubwo noneho ngiye nkavuga ni rero reka nje nkababwira ni se nkareka nkajya kwiga bakambwira ngo urajya kwiga ari nyoko ufite ari siko ufite urakurihira urakugurira ikayi nyine ngiye akazi kanjye kariko kubyuka ntwari ifumbire nkatwara ifumbire namara gutwara ifumbire mbo nkajya gukura ibijumba nkazana abana bakava kwiga tugateka tukarya tukaryama saa kumi nkabyuka ndimo ubwo buzima ubwo nyine bigeze igihe masenge ati nkirirwa nyine nkora akazi nyine urabyumva umuntu ubutabi wabo kandi asa nkaho bamutoraguye mu muhanda urumva ni birebire natagira ibyo mvuga akavuga ati wenda ari n'ukugira nsebye ntago ari ugusebya urumva ubwo buzima noneho kene mama ndavuga ni rero masenge gusura kene mama ahantu kaba ngiye kugasura ahantu kaba nsanga imyenda yaragacikiyeho kambara ibikuburano bagahaya kandi nkarebye ndagira amara nabwira ko kumana wamaye amafaranga wamaye amafaranga byibuze nkarako ubuzima twabuvamo ubuzima twabuvamo noneho ndangije mugiye ndi kuva kwa masenge ngera ahantu ku kiraro ndangije matora amafaranga 500 atuye ibiciri 500 ntabwo ari nzi kuyabara nyashire maze yabwirise amafaranga ni gute ahita ambwira ngo yari amafaranga y'icyatsi ya kera ukuntu ati arambwira ati ni 500 ndabwira 500 gashiki kanjye uzagenda ukagure mu ikanzu kajye kambara uzayimenye gashire uzayimenye gashire kajye kayambara noneho ikanzu aragenda arakagura ka 500 ndagafata akagakanzu ndakamushira umwana akajya kama tukamubwo buzima noneho mama masenge ati jya kwa nyoko tugeze kwa mama wacu turaburana dutayakora ibintu by'imitungo turaburana ubutaka noneho tujya mu kagari tugeze mu murenge noneho ndabyibuka mama wacu noneho umunsi bajya banshira imbere akubwira ati rero vuga kubazitaba abantu urabaza atabara ntago mbazi se nyina wabo uramuzi ati rero nyina wabo afite ahavuka azajye kubaza iby'iwabo nanjye ibya mama ni ibya mama noneho ndavuga ni koko naguvukana na mama ati wapi ndaje ndavuga ni nta kibazo noneho bambwira ati gira icyo uvuga nkavuga ni nka buri cyo kuvuga ngiye nkarira amarira akambana menshi noneho papa wa noneho ndize mama wacita yifata ngo ariko se urimo urarira uri kurira ngo ni nyoko araza akazuka tukaburana harabwira ngo ubwire umuzima wa nyoko azuka ariwe tuburana tubundi siri ukuru urariramo mama urariramo iki nyine ahita nshira mu maso nyine ati nta nicyo muzanabona na kimwe nta na kimwe muzabona ndangije ndavugire nta kibazo ubwo nyine ibibazo we yabaga afite abantu baramuherekeza barajya kumuburanira nyine abantu nabaga afite baramburanira nagendaga nyine gutyo nyine
ahantu nyine arabantu umukire barabaye baragafashe kera noneho ngeze ku murenge baravuga ati ibi bintu nago twabyemera abana gene bereza umutungo wabo aravuga ati rero abana ndabaho ubutaka bwabo ariko aba bana nuko batiza namwemereye kugurisha ndetse n'uwemereye no mbega no guhingama noneho nanje ubwo nyine barabiduha gutyo nanya ndiko baduhaye ibintu nyine niba ari byacu atari byacu nago mbizi kuko nanya ndiko babiduhariye cyangwa mvuge ngo hano ni mukwacu byo nago tubifite amakuru turangije nuko noneho tangije nyine kakananu kabaga baba barabaruza ahantu babaga baragenda baruga inkono yose bana bose barabaruga icyo gihe hapfuye abantu batandatu bapfuye abantu batandatu gashiki kanje kwa kararokotse karokotse noneho nanjye ndaje nanjye ni muri bwa buzima bwo gukora imirimo nashoboye nakujya kwiga no kwambara ibirenge mbo nkajya mpanga amasengesho nkiyiriza nkava nk'inangarenga nkagitarama ndi kujya gusenga nkunda gusenga imana cyane noneho umuhungu wa mama wacu abarantwaye nkajya njya kumwahirira kugira ngo n'icyo kurya nkahira ibyatsi by'inyanya nkamuvomera nkasinywi nyine nkajya ngira iyo mirimo yose nkura mu bwo buzima nyine nkura mu bwo buzima ariko imana ikambwira ati nzabana nawe mani kandi ibiranyica ariko nkabaho ubwo natagizoze bwo kuba nabaho ariko imana icyo nyishimira ntabwo twigeze dupfa mu icyo gihe noneho turangije mama wacu uwo muhungu wa mama wacu noneho ndangije ndabubwini rero njyewe nshakuzajya gushaka bene mama nkareba ahantu bari kuko papa yaradutaye yaratuzaye dutina nabo abasigiriya ntabwo nigeze menya uko babayeho harambwira ati se urajya kubazana barabakwasiko barabakwanyuko barabaye namwe ubwanyu kuko ari hatari ndaye ndavugini rero njyewe mama barasize umutungo muduhe mu uburenganzira njye ngurisha akantu byibuze nshake mutike njye kuzana bene mama ati wapi noneho ndangije araha akantu kagasambu bagurishije gatoya bahita tuhita tukora ngo amafaranga twubaka inzu ubwo nzu yari niyo yanjye arambwira ati nanjye roke nanjye warangaburiye nanjye warankoreye nanjye nzagutwerera amabati anwerera ku mabati makeya ndongeranya inzu ibirahagaze inzu iruzuye hanyuma Olivier amateka yawe n'umuryango wawe ni manini cyane cyangwa se ni menshi yego ni ukuvuga ngo ntabwo twabirangiza ahubwo reka duse n'abantu bazakora igice cya kabiri wowe urumva bitaba ari byo kuko iyo bibaye byinshi cyane nanone abantu ntibabyumva kandi dukeneye ibintu twakora abantu bakazabyumva icyo numvise rero ngufasha kugera ku musozo ego mu buryo bwumvikana isi yababaze nta kinya cyane hanyuma ariko reka nkubwire ngo mwihangane ego burya mpamya ko n'uyu papa wanyu nawe wabakoze ibi nemeza ko nawe nta cyiza yigeze agera mu yandi magambo mpamya ko nta n'amahoro namba ubundi aho arafite niba ariho cyangwa niba atanariho yaba ari kwa nyamutezi yaba arindiriye gucirwaho iteka ry'abanyabyaha bose yego yaba ari hano ku isi nabwo yazicuza yego ariko reka mbabwire ngo mwebwe nk'abana mwihangane kandi muzajye munamubabarira satani nuko akora imana ifite abakozi ariko na satani afite iki abandi bakozi ikigeretse kuri ibyo reka nkubwire ngo byatangiye ufite imyaka 9 yego uyu munsi ndahamya ko
mirongo itatu waba urimo ujya kuyisangira cyangwa se wenda utanayifite ariko uzanayigira. Icyo nshatse kumvikanisha ni cy'uko uko ungana atari ko wanganaga cya gihe. Hanyuma rero yego iyaba hagurukije mu bupfubyi mukambakamba mudafite kirengerana ntoya ntabwo izabareka aho mugeze kuba mwafata isuka, kuba wafata igitiyo, kuba wasonika ingorofani, kuba wafata inyundo, kuba wafata ipiki. Aho byari aho uyu mubyeyi Satani yamukoreshereje n'iyi miryango niho mwari gupfira, ubu ntimugipfuye. Amen. Hanyuma rero reka ngushimire ariko noneho ngusabe utambutse nimero zawe za telefone wakifuza ko musengana kuko uri umukozi w'Imana, icyo ni kimwe. Yego. Wakifuza kuguhumuriza, icyo ni cya kabiri. Yego. Wakifuza kukugira inama, icyo ni cya gatatu. Yego. Wakifuza kubatera inkunga na bene nyoko nibura ngo mwifatanye muri uwo mubabaro, icyo ni cya kane. Izo nimero zamufasha. Tambutsa nimero zawe za telefone nurangiza udusengere. Urakoze cyane. Ni 078 urayisubiramo kabiri nta kibazo. Ni 078 46 19 kabiri 58. Ni 078 46 19 kabiri 58 niyo nomero yanjye. Twambaze Imana Olivier. Kadushime Imana. Mana turagushimye, uri Imana igira neza, uri Imana ihambaye, uri Imana yera kandi ikiranuka. Mwami Imana turagushimiye aho ugejeje ukora, watunyije muri byinshi, utunyuza mu bikomeye. Ariko nago byegeze witwica kuko ari Imana watureberaga kumanwa na nijoro Mana. Rero Mwami Imana ndasenga nkushimira kuko watugiriye neza, ukaba tukirinze na bene mama, ukaba kiturinze na muntu ari wongera gupfa ndetse n'abari banagonga. Mu izina rya Yesu ndagushimira ndetse nsenge n'abantu bazakurikirana kine kiganiro, uzabahereza umutima wo kucyumva kandi kizageraho kibakura n'uwo kibashira. Nasenge n'abari mu buzima bubi bubagoye nk'ubwo ndimo, nabo mbahumuriza ko bazagirirwa neza nabo n'Imana. Kandi Mana ndagushimye ukomeze unshigikire mu murimo wawe, nkomeza ngende nkora, mwaba mu buririmbyi, aba mwivuga butumwa, ujye ubana nanjye ku bw'izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen.